Okay guys, amasaha atatu ararangiye. Reka turebe uko byifashe hamwe namwe. Alright, I hope muri excited kureba uburyo byabyimbye nk'uko nanjye bimeze. Turebe uko byagenze. amatsiko.com. Tarara! Urabona ko ifarine yacu yabyimbye cyane, ni binini cyane. Tugiye gukora amandazi. I can't wait. Ok, turifashisha rero ikintu cyo gukatiraho amandazi yacu. Ndaza gufata ya fu yacu y'ifarine, nshyireho nkeya hano kugira ngo iyi pate yacu itaza gufata hasi. Ni ukusara kumena hose ku buryo ihakwirwa. Iraje no hasi ngo pa. Alright. Umutsima wabaye munini cyane. Igisorori cyanjye kirera ngo de. Urabibona yuko bitari gufata ku ntoki. Ikintu kikwereka yuko watunganyije ifarine yawe neza ndetse n'ibyo washyizemo. Igikurikiyeho rero ni ukugerageza ukabiha forme. Wa mwanya nababyiye iminota 15 mara ndi kubiponda, ni ukuvuga yuko nta biheri usanga mu farine yawe. Ubishaka wakoresha ya cya kintu basukumisha. Njye ntago nkikoresha kuko mba nizeye yuko nabifyonze neza nta kintu na kimwe gisigayemo. Nikoreshereza intoki zanjye, akaba ari bwo buryo bworoshye wakoresha uburyo wifuza ukoroheye nawe. Alright, igipimo nkoresha rero ni ikiganza cyanjye. Iyo nshyizemo nkabona yuko bitabyimbye cyane, mpita mfata icyuma. Mana yanjye, noneho amandazi aranyica. Araba menshi pe. Ok, ndafata icyuma. Ndakoresha icyuma kuko nabivuze nkoresha ikiganza. Iyo mbonye nta epeseri nini irimo, nkakata. Ndagerageza mbereke nibura nk'uduce dukeya, ubundi nze kubereka byose nabirangije. Ok, ushaka wahita uhera hano ukata ukagira utya. Akana kajemo kameze neza. Ugakata ubona ko bitari gufata ahantu na hamwe. Umwanya wambanye mutoya hano kugerageza kugira ngo mubibone uko mbikora. Iya nyuma nayo ndayikatamo udukare. Ushaka wakora utuziga, forme iyo ari yo yose ushaka kugira ngo uhereze amandazi yawe wayikora. Alright, ndaje nkate n'izindi zose mbereke uko zimeze. Sofa mwabonye uburyo nabigenjeje. Wagira ikibazo yambaza ntacyo nakongera nkabisubiramo nkabereka uko bimeze. Reka nzikate zose ubundi mbereke uko zose zimeze. Ndakoresha aya mavuta narangije kuyashyira mu safuriya. Niba hari uwayakunda yayakoresha. Ok, amavuta yacu amaje gushya. Ikintu cya mbere nkora ngeragezamo indazi rimwe kugira ngo ndebe ko yahiye. Iyo ubona uyatetse ukabona indazi nibura hashize nk'amasegonda 45 ukabona indazi rirazamutse nk'uko mubibona.
rivuye hasi rise rizamuka, ubwo ni ukuvuga yuko amavuta yawe yahiye. So icyo uhita ukora nyine, uhita wongeramo ayandi, ubundi ukayateka ku muriro uri medium. Okay, arahagije. Ndaza mbereke namara kuzamukaho hejuru gatoya, kuko mfirimye byose byaba birebire cyane. All right. Icyo navuga ahangaha, mu gihe uri kuyateka wirinda guhita uyahindura ako kanya, urarindira wowe nyine ubonye yuko hari ritangiye guhindura akabara hasi, then ukabona gucishamo ikintu uraza kubirindurisha. So ndarindiraho iminota mikeya mbone gucishamo ikintu hasi. Iyo ngiye guhindura urundi ruhande, murabibona ko bitangiye gufata ibara. Amandazi ni ukuri ni meza cyane. Niba uyakunda wabigerageza nawe ugateka ukazambyira. Ndabizi ko abantu benshi bansabye iyi video yuko nabisobanura ndi kuvuga, niyo mpamvu nyisubiyemo kugira ngo uwayinsabye bimunezeza, kandi nanjye binezeza kubona mbaha ibyo mwishimiye. So urundi ruhande narwo ndaruteka iminota ibiri, ibiri nirangira mbone kuhinduraho nibura urundi ruhande umunota umwe n'urundi umunota umwe. So yeah. Ngaya amandazi yacu rero murabona ko ahiye, arasa neza cyane, araryoshye. Mwakoze cyane kubana nanjye tukuva tugitangira guteka aya mandazi ndetse kugeza akirangira. Murabona yuko asa neza cyane indani, arumye, araryoshye, isukari si nyinshi cyane irimo, sinkunda isukari nyinshi. So nizere yuko hari uwo irafasha. Mu bazinsabye bambaza yuko batumvishije neza, niba ugifite dut utari kumva ubundi buryo, let me know hasi muri comment. Kandi mwakoze cyane kubana nanjye, Imana ibarinde aho muri hose, naho ubutaha, bye bye.